baru tanya kugira ubwoba. Ubwoba si. Ubwoba. Tanya kugira. Wundi yuzi kuri mukuri. Eh, aramamagara hake. Banza hageze. Yuzi kuri mukuri nyine. Ese koko yahisaza? Yahisaza nta mikino gakira no se. Garahaguruki. Injira n'ubundi nicaye handi amushize naye nicaye. Eh, sta. Sta. Kugize ubwoba. Muganga gakondo yakuzaniye umutugaruzi byibwe utiri uruha singombwa kwiruka ujya hari aho uri hose arabikuzanira agufasha kumenya niba ugukunda agukunda koko cyangwa ataguca inyuma agufitiye umuti utuma abagore bakundwa umuti wirukana ibisambo umutugaruzi byibwe atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo umuti uvura inyatsi umuti wo kwihorera ku mwanzi umuti w'insinzi umuti wongera ubukungu indwara zananiranye amarozi y'ubwoko bwose ahumanura kandi abantu bahumanyijwe atirika amarozi y'ubwoko bwose ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi akoresha imbaraga z'abakurambere akoresha kandi amahembe y'inkorongo aragufasha wowe urwara igifu impyiko kubura imihango guca imyeyo ababuze urubyaro abashaka uruhereko abarwaye asima diyabete iseru kubyimba amaguru kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga muganga aragufasha muhamagare cyangwa umwandikire kuri WhatsApp. Ubusa na kane kazi afite kwirirwa ngende inyuma nashe umutwe ako mwana abatipe bambara neza bamwarakize ibaza nanjye mbonye nk'umukobwa wirirwa ngende ngo ngo aya man akare nabyinira ku rukoma akabwa baragwe kaba bavuze kwambara neza ariko ndinga tambutse mu wakataraza mu isuka ari yange zamuke mimi ushaka kwambara neza bajya bajya big size shop big size shop big size ari fresh fresh Sara. Sahajuri. Musuza se musuza mwiki. Na gana mfite ko musuhuza. Bireke. Kandalne. Musuhuza. Ni ibiki sanzani ibi? Reka reka. Wanze gusuzuta mwana. Subugambi bwo kunse bya sanzani hari ikindi. Bwo kugenda aneza abana mbeshyo eragusa. Nako negerana nawe. Mbabarenze. Igireyo. Bicara. Waturutse aho turuka rero utaye akazi cyane byakujyanye ngo uje gusebya souvenir. Warambiye ngo bizagenda uko bizagenda. Ugamije icyo urakeneye ngo tubigufashemo. Ariko usubireho wavuye. Hanyuma mimi. Hanyuma rero bakunze bati nuko muri kubibona rero nimi arahageze. Kaze tuganira na souvenir. Batugana bite nuko nyine yabonye ikiganiro twagiranye ubushize ngo ari kuganira na Muhoza ari kumubwira ngo bimeze gutya na gutya ngo bimeze gutya na gutya na gutya na gutya na gutya hanyuma arangije abati biri abintu byose nimi ari kuvuga n'ukumbeshyera nuko byagenze kuri ya nuko yakwanze nuko byagize gutyo aravuga ati kuko nanjye ndumva kubivuga ngo iki ngo kuko ngo yagize ute naragukati arabikwiye naragukati wowe cyane rwose nkundana nawe none yego mwame ndetse ubonsaba ngo duhure unsaba ngo waje ngo ukeneye ko duhure ahantu tukaganira n'arasangira kugira ngo bigende gute kuba narakubwiye ngo nkeneye ko duhura durasangira mu rwego wabuza abandi batipe mu Rwanda basaza bawe wahere muri basaza bawe cyangwa ugahera mu Rwanda aratse gato ibyo bya basaza bawe buramujyana ngo mujye ahantu kuba narakubwiye ngo vaye duhure nuko twari dusanzwe tuziranye kandi nari maze igihe ntakubona ariko nawe urani byo kugukunda kuko njye singukunda
Ego ye. Bravo message unyohereza se cyo mpamugara bravo saho ugira ngo bigende gute. Je ne bintu bisanzwe kuko kwandikiraho meze uti amakuru kuko ama ntakubona. Ni bintu bisanzwe nk'abantu bari baziranye. Bagakiraho dutema nk'umunani mu mabara yose. Icyatsi, umutuku, ubururu, umuhondo, ngo misi yo. Ubiki n'ibiki? Ubariye maze n'ibyo nyeruze no kubimbaza. Ari mari iki? Okay ndiki. Uri ikina ma. Ni byiza nge na byikanye. Na telefone yawe na iPhone. Ukwandikira meze uti amakuru. Wena navuga n'abantu kwenda rundi muntu warufite telefone tubyumva. Amakuru meze uti. N'udutima twinshi. Kumba tekereza ngo. Uduhure ngo dusangire. Ni mu mfite asa mbona. Eh. Musi wanyi ntago nkukunda. Rero iyo umuntu akora cyane. Si nkukunda nkuko ubitekereza. None se nese koko mimi. Niba umwandikira koko. Agashyira utuntu tutunoze. Imitima. Waravuze ngo ngo numujura. Yego ra. Ututangira inama. Ubwira ati souvenir rero utere urinshuti yanjye. Souvenir turaziranye. Inshuti yacu. Muri group. Sibyo? Habantu twasangira gicupa urabizi nawe. Ntaragenda. Kuba naragiye nkajya nchata nawe mubaza amakuru meze ute wariye ni ibintu bisanzwe nkuko ne byandikiraga nabandi bose tuziranye ariko we yabifashe uko bitari yarago nkunda nshuti yange ntago nkunda pe arije hele nango rera gashya uza unanajya kuri wa mutiki ngubira abantu ngo ndagukunda ngo warana kajya kumva akanyumvisha nk'uturirimba ngo yande mbaya elementi twa ngo kashi ngo ngindirimo ngo igushimisha azuko nayimbwira imisha mu rwego arabesha ngana se urabesha nge mba mfite ibimenyetso sinzaza ngira ba ndirimba se ngo kira yindirimba nakira byo ndirimba paka nakira yindirimba kira yindirimba nge ibyo nakubwiye utangiye kubesha ndabesha bigende kubona nakwandikiye ngo duhure nuko nari maze kugira ntakubonye ariko nta rukundo rubiri ngira ngo reka nkubwire kamyemere bigenzo ko ngo kabivuga nkwe yayo matari baramfunze nkuko yabeshya abantu ngo nakubeshye baramufunze kuko baramufunze nanjye nabonye video ye baba kugira ngo nanjye hari umuntu wanyereje ka video arambira ati reba umusanyu baramufunze akora hano agiye akora hano aka video ufite telefone wa Iroza no tubwire ko wagasibye no zatubwire ko wagasibye no numva inkuru nk'iyo njye nayo bika muri telefone yanjye n'uburyo nari inkuzi Imazi gye kingana. Kwanza gye paka byaranambabaye. Imazi gye kingana. Mushti wanyu urabizi. Amba Iroza. Aho ngahugize neza ko bivuze. Imazi gye kingana gute rero. Imazi gye kingana gute. Eh. Ibyo bibaye tusobanura abantu badukurikiye imazi gye kingana gute. Yo nago nitaye kumenya gye bimaze gikuru nuko nabyumvise. Ndagira ngo tubihuze nuko abantu banze nuko baje bambona barebe ko kwicyo gihe. Icyo byarabaye. Ndongera mbona ifoto yawe wowe uri kumuta. Ngaho se. Uko byumva. Telefone ni si yawe ahagwa ari yanje urayihakanye kandi kuko tukugiye kugusaba ukuri uyihakanye ute se ntabwo ari yo mpamvu nge niba ndi kukubwira ikintu wowe ukitwaza ngo telefone ko wumva ko wumvise indirimbo ya kashe ngiye kutumesaje nyandikira utumesaje ndatwemera nawe rero okay erekana nawe rero iyo video ngiye mesaje ndazemera mbabarira ikwere ayerekana abantu kameraman mbaro yizumbi ngo yifite ntabwo ngiye no mutipe mukunda okay tureka kuba untankunda erekana iyo video barebe ukuntu nayo ndi mwiroza impamvu ngo waje Ese papa kaya bumbuye umunwa we aravuga ngo yarankati ntago byavuga simva nayo kwibwire wankati yako kangaheze abaciye imitsi ngo nkati none se none se mimi none uvuga ngo genejo bundi ndikuza naramwandike ndamgese duhure akakarura akaturasaje uteko nyewe ndarese twasangiraga ako twarasangiye ariko nyine nangi byakera nibyo nari umweyo Kubatwaye puberi rapfunduye ndageza nkanagamo yancuci ndi ngira ngapfunduye Aho bigaragara ibyo mvuga byose ni ukuragira imico mibi umuntu utanguri umunwa atabiyita abantu puberi gute numunwa atabi umuntu ashira abantu muri puberi gufata nkanagaho Ntabwo bingo muri puberi icyo ni cyangwa pfunduye None se wowe ibyo mvuga byose ni uko None ufite cyiza None se ntabwo byinshi byatumye ufata abantu gere ko kubashyira muri puberi Nge nakubwiye ngo nundi wari we wese Uzabwo ngo suvenire ngo yanwe itabi n'umutari. N'umujya ubwo narabwari itabi n'oryoreje. Cyangwa ngo itabi kumva Daniel cyangwa strawberry. Ari bivuze ndabikunda. Ari bintu vuze ndabikunda. Ati ngiye rwose mfite aka video. Mubwiye ko nakabonye si kubwiye ko ngafite kuri no sa. Narakabonye. Barakanyerereje. Hari umushti umva ko nabikunda. Karasibamye. Ahantu bakohereje karasibamye. Kwako ntago nge nari kugira gahinda nkako ngako. Eh wagize gahinda. Nge byarababaje nk'umuntu tuziranye. Narasibamye rero mubwire uwo muntu akakoherereje. Narasibamye. Umbabare umubwire ngo akaguhe. Yego. Ngomba kumubwira ngo yaragama ngo yaragasibye. Yego. Cyo cyane cyanyacyo. Ngomba kongera nka kamusaba wa mugani nka kazana nka kwereka. Yego. None se mimi urabona ko yenda
ntuze afite imyitwarire imeze gutyo na gutyo bukamwarandikirana ngo bonjuru nyine ngo ashyiramo twa dutima n'isinzi none ni kubera icyo warushaka ushaka kumuhoza atakomeza kukomekana n'uyu muntu okay umva impamvu rero namwandikiraga rero ngusobanurire neza kuko bengo bwa ko mbe gusobanurira muko umwandikira bwa uburyo bwo kugira ngo gumane mvugane nawe bisanzwe none uko umubwira ngo duhure nagira ngo mubaze koko ibyo numvise arukuri ari kumva yego ndavuga ni ngomba kumuganiriza nkamubwira bino bintu akabireka nk'umuntu dusangira nk'umuntu tuziranye okay none hawe numva ntagafite gahunda yo kuba yava mu byarimo ngo aba yahinduka mitama kuvuga ngo none ho muhoza ntago nchaka ko na wagwa muri ibyo iminsi ngahe mugihe ntabonye uyu namagaye muhoza n'abantu ubwe nyihishe koko mu bigaragara bya bintu nukuri mitama kubibwira muhoza none se nese muhoza ari yari kugenda akagukupa cyangwa akagushyira blacklist kugira ngo kuba narabibwiye muhoza nese arazi ibyo giye kumubaza yarazi ibyo giye kumubaza giye kuvana mbere nyiri Dubai ntago nimero muhoza acagamo none se cyangwa se n'agahura na muhoza kigenewe n'agahura na muhoza nge sine naramubuye mwese se n'imwari muri na wenda mwarahuraga nago ndi arahura kandi muhoza arasobanuye abantu ko tutahura none araka nkubaze ntago nabonye ikiganiro cyanyu kuri YouTube muri kubera n'agahita nza kubimubaza se cyagiye hejo nange rero nahise mubonye nabibonye ndi kuza nge nabibonye ndi nabasobanuriye nge nabibonye ndi kuza Mama gaye muhoza ni gaye. Ngo waje tero gahonde kuzanya. Waje wari uri ufite gahonda zawe. Nge nafite gahonda zange njemo muri department yange mbamo. Sibyo? Biba ngombwa ko mbone icyo kiganiro ndi kuza. Wifuza gora na souvenir mu kajya mu kamugira mu gasangira. Ndavuga nana ho kwanza reka mbaze no mutipe impamvu nanamugerageza buryo akira amubwira ko atari sawa yagahindura imyitwarire. Yego. Uyu nguye numva ntago ari kubikozwa. Numvise atabikozwa mpamagara muhoza. Muhoza nsanga nimero ye ntago iri gucamo. Ariko byagenda kose video wavuze wayakire mbere yuko uhaguruka ubusina. Ah, yakire ndi kuza. Eh, byawe video yakire uri kuza. Nge nari ndi kuza. Ikiganiro cyanyu na muhoza kibona uri kuza. Ibintu byose byakire uri kuza. Ah, banza wumve. Video yibyawe nayimenye nkiririye. Noneho mukuza sobanukirwa. Kwari ufite nomero yanjye ko twavuganaga kutanga ati se souvenir hinduka. Kutabihende uko nyamukiraga. Nasubize nkabona ntabyitayeho nta manya kubira. None iyo mubwira. Iyo mutamubwira ibyo ngibyo. Ntabwo ingingo nari mfite kumimubwira mureba yari kuba kinyitabye. Yari gutabira. Wewe washaka ko muhura gusa. Nashaka ko duhura nkahita mbimubwira aho turebana rayo. Ngo wangirika niyaba yarapfuye. Nibwo bonye ndi mu bintu bibi n'itumfatirana nyiri mu bintu bibi ukarindira ngo uzaze ngo duhure ubwo se ugira mu nzira bigahura n'ikibazo wari kuba umari iki nk'inshuti yawe yari imana ntiyemeye ko icyo kibazo kibaho cyangwa ngo mpure nawe ugira ati souvenir gore turi inshuti ariko ibintu by'abwenge utwo dutabitureka nitubi sibyo muvane nga bro wawe n'uko matabyo se nigeze bikwandikira reka reka ubwo ari kumbwira nari se gahunda zanjye ndimo ubutumwa n'umurangirimbo twakashe ariko nta kintu gifatika kizima murimo muravuga gyo bune bene byo muri izo ndimo za kashe ngwe ibiki oya nuze nuze souvenir we nge nakubwira intego cyatumye nkwandikira ikimba ikibazo nuko uri kuvanga ibintu mimi nago byavuga ngo gukunda nge we ngo yavuga ko weho uri kuvanga ngo ntago gize umubwira ko ibyo by'amavideo wabibonye byo gufungwa no kumwitabi washaka kumubwira mwibereye ko njewe naravuze ngo nakare kuri kuvanga ngo wari kubivanga mu rukundo igiye wahero nago dukundana kuko naho ndi ari abasoreshe cyanjye nago nakunda umuntu uri mu Rwanda ndi Dubai ni ngomba gukunda unyegereye ngo ngenera nkamubona urumva nkumbura gatamo nago gukunda uri mu Rwanda mu marije eh kuno nutewe naho ari none nari kugukunda ndi Dubai ntanazi ko nzanagaruka vuba ngo bimfashe iki ngiye kukwandikira n'ukugira ngo ukansoringe gusa reka nabo nigeze eh urumva ko sinigeze mu kugira ngo wandikira ga souvenir ugira ngo mugire inama wakagira ngo akagira ngo sinigeze mu kunda mu cyangwa souvenir ni ugukunda wakagira aho bahambaga nasho ko urumva nari nyigisho zimbi bazituma ya kasharambeshera izindi ese urajya kunya n'ikintu dutima ariko ibyo nyandikira turi muzihe nyigisho kugira ngo mpinduke Murako gatima wabonye harima irazi cyangwa ahubwo souvenir akunda wowe ashobora kuba harima kantu ahubwo akaba ariyo mpamvu umva nkubwire ushobora kuba nkunda ahubwo amugani warabuze ukuntu bivuga ariko ibyo kuvuga ngo kugukunda oya oya njye ntabwo nigeze ngo ukunda ubimenye wigeze ubona byo urankwandikira uko amaga udutima wigeze ubona njye nugwa njye se utwa ngo warindira kuya kubabarira none kukubaza ko wariye ni ukutubwira ngo ndagukunda Ushaka kumubaza ko yari hano kumubwira ko amukunda umva nkubwire paka ubyumvireho ubyumvireho buratse gato mbikubwira ubyumva neza uretse gato mbikubwira reba hano
Ndiko bikubyera ndiko utungura tukunkunde ngundebe ko nta rutari kugira cyangwa kugira inama banza umve ikintu nenda kukubwira umve ikintu nenda kukubwira mfata n'umwana wanjye na nigende kuko niyo nsanga uri kurunwa ntago mba mbikubwira nuko nsanze nta rutambwe ukiri iyo ngiyo uje kubimbwira kuko wabonye na huye na muhoze irizuba rikwikira umuntu ndumva nta umva none njye ngubwire nzora kukubwira niko biri nta kizabihindukaho niko bizagenda wamwumve neza ibyo yambwiye niko biri ninako bigomba kugenda ibyo bintu rero sase byo sije nakubwiye arabiza ariko reke kumbeshya ngo yasemera ko mvugana na muhoza yaba kuvugana yaba kugira uti ndakubwiye ngo ndeka sinkukunda kandi namuhura na muhoza ese muhoza guhura muhoza nimba yarahindutse kukindi wote oya harakanumva neza ngo yarakubwiye ngo muri byo byavuze ngo yambwiye ngo nabyo nakubwiye kandi ubivuze nona nana nibyo nakubwiye isubire oya bagufata bagukubwiye none bakatinda nibakatinda oya isubire none nibyo nakubwiye urabizi kandi niko bizagenda hari byo wamubwiye ibyo rero wambwiye ni ibyo ibyo nakubwiye yarambwiye rero ngiye ubwo byabona kubisona ngereka misona abantu ari kukubwira bitari byo ari kujijisha none sibyo uko cyari byo cyo cyabisobanuye oya yarambwiye muhoza oya banza uvuye yandabiza arabesha gituma nigiraho guke no kwera muhoza kuva na kera narabibonaga none rero nagiye munze ko urabesha we yagiye Dubai bakarimara kubisa wagiye uvuga ibyo uzuka kubesha arabesha uyu muhungu numubesha ibyo nakubwiye byose ni kameze uyu ibyaramubwiye ni kameze ibyo nakubwiye byose ni kumeze none se mimi mu byukuri we waruje nakubwiye ngo uko namuvuze kose niko ameze incuti mbi amutabi baramufunze kubera incuti puberi byose ni ibiki indi sikurine amutabi baramufunze ni umwesbiene ibintu byose n'umutinganyi uri umutinganyi narabikubwira none se mimi niba atari ibanga iryo jambo uri kuvuga ngo hari ibyo wamubwiye mu kiganiro yaravuze ngo waramubajije ndabyibuka narabikurikiranye naramubajije none se ngo Ivona byari mezi ati ngo Ivona twari incuti ngo ngaza ngo kujyana Souvenire ngo baragira baranabyarana none se uwo mutinganya byarana n'umukobwa gute mumbaris n'ukwijijisha n'ukwijijisha nkaje gutwerinda ku bakobwa ngo nyangaza byose urabikora byose n'ese Souvenire reka nkabaza kwaza kamata narabivuza kuri uwo mutinganya niba atari yamugenzaga byanjye wamamagaye ku buryo wanyirukana niba atari ibanga urakeka ko ari iki Mimi yaba ari gukorera bino byo kugenda abwira abantu ko ari byo nari usobanuye ni ibyo wasobanuye kuva na kera ati sinkukunda sinkukunda sinzagukunda ndeka banza bivuga nyine urakeka ko ari iki n'iki we ara wica gashaka nuko mvugana na muhoza kugira ngo nge nawe tujye nase urajya kumushora mu mico mibi kubera icyubundo ako iyo mico mibi gutangira inama ukiri iyo ngiyo wibutse ko none nari kuko ugira utari kuvuga ntago wavugaga kandi waranyanikira ngena waranyikira kwanse ibiki n'icyo ngamubwa ati no ibiki no ibiki byose no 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 urakeka ko Mimi we agukunda ahubwo adashaka kandi umuntu mukuru uri muri abyo wore nagira ngo babo bose n'inshuti zanyu n'abavandimwe bose bigendere bamveho wansigarana kandi n'umusigarana ngo nguki rakarakaraka wibesha sinasigarana nawe paka ntambeshe ibyo ari kuvuga n'amafuti nta nahantu bibiri ari kubesha None se ariko ako kan n'ahagarakanigende yebirumvikana nyine abantu banze doya waduza nibyo kunwara nani ubwo mvanga nawe nagutwara byose banuye yabisobanuye abana byumvise tuzamenya ukuri ngo nguki none se mimi kugitifuza ko uyu ngo yavugana nabandi bantu ese nimico yemibi nabanza hinduke aha wakoze ngo mihinduke rero wakoze kuri ku kwaka mbuza kugura n'uwahindutse ngo nabangire inama ko yabigenje ngiye narwo nanzi ko mumuziranye cyane nibwo tubonanye None se reka nkubaze. Ehe. Ko ari kumbuza guhura n'uwahindutse kugira nawe ndangira inama ambwira ati byagenze ku Souvenire nk'umuntu twabanye. Ndafashe inzira nziza narahindutse. Ngo nawe dufatanye urugendo. Nase uzahinduka utanemera kwasa. Yahindutse n'amakosa atemera. Nana kwasa ukabikora. Ukanwa uko nguko. Nimba koko ndi umunyamafuti. Bagomba kuba ubinkorera waratangiye na kera umbwira ati Souvenire hinduka ahubwo akanyuraza ahubwo unyibwirishwa utugambo ahubwo utugambo duhamba nk'amwe ndakwiyamye ntumbeshe ariko se amagambo ko tabyara yandika arabeshe ariko se uri kumva ibyo nari ukuri uri umuntu araba mu gasamu nani wowe uri kumva ibyo nari ukuri uhamagara saa munani z'ijoro se mba ndaye mpaga kuko mvuga nkaho uri kumva ari kubeshya ari kubeshya uyu umva bagashyiraho kamera ibyo bintu byawe uraranye nanda bigaragaza arabeshya aragukunda sinkukunda
rwose ntago nkunda pe no bya bintu yavuze ngo nge simukunda ibyo mike nge ibintu bya ibyo wamubwiye mimira katatu rana twigana nyine nk'abantu bakomeye ibyo yavuze ngo nyine ngibintu wamubwiye ngo bizagira ngo ko ntago bikure bapaka gi gikuru nuko ntamukunda ndi kubikubwira ko ntamukunda urumva singukunda Urakana uruta n'isosi ndaga singukunda twari umuntu wawe nonese njana umuntu wawe nawe ndo mama kugira ngo tuganire singukunda yaje mu kiganiro simwe mwancanutse wa mumamagara ya naguhamagara twe wasakuje mwanga wavugaga iki wavugaga iki uruba wavugaga iki uruba dokumenti ifashe ifashe nkaga kombe kabana do ngo ngo twari umuntu ngo twari uzwaje ngo ngo herekeza garuka tuganire ni ntagenda surakora iki Ni ntagendura gore. Yaje guhangana na souvenir. Ni ntagendura gore. Hangana ufite. Ako meme menya nako ukunda souvenir. Ye nago mukunda. Ntago ngiye gukunda. Ndako nshaka hi. Ndagushaka iki sase wewe wavuze ngo nkumva ko hari ngavuga ati gera kanza mbikwemeza. Nese twa tugamba ubunyandikira ubu. Nakubwiye impamvu twanditse. Ahubwo twaye ibintu ko bitari. Twaye ibintu ko bitari. Message ukazireka. Umpamagara kwawe ukabireka kugenda ukaguma wenyine. Ngenda guhamagara. Ushaka. Kandi wabyemereye. Icyo nashakaga kuvuga nakivuze, message natangaga nayitanze, guhamagara singombwa kwirwa nkwamaga. Umusitirizi ingahe? Icy'ingenzi nakivuze muhoza namuburiye. Nawe nkwamagara nkubaze iki? Nge nyuma y'uyu. Wana buriraga paka nge namuburiye. Ntago nzirwa nongera kuguhamagara. Ni nabereka ari kunyandika ngo. Reka. Reka. Simbivuze ntago nzaguhamagara sinzakwandikira muhoza namuburiye byarangiye. Paka bye. Byarangiye. Kandi icyo mubwiye nicyo. Nuko bimeze byo mubwiye niko kandi kizahinduka uvugishe mugende oya aranjana atanyeneye aranjana uratsu niko njana he nyine kiye nge ndagutse niko uri kunkurura uranjana nge vuye tugende nyine njana he nawe tugume hano twese rero bivuga nabivuze ibintu byagasuzugura byo kwirukana umuntu ahantu aranyirukana gute yanzanye wewe wampamagaye nturansezera wewe ngo mugende aranjana Arasaba mukane. Aranjana. Wewe wampamagaye. Wari kumbwira ngo mugende, ngo mujyane, ngo muherekeze. Genda nyine. Nanjye mvugana no wampamagaye. Genda. Yewe nge kinashaka kwakunda nyine tumenye kuko bira bintu ibyo niba ibyo mimi yavuze koko ari. Baka wampamagaye nansezerana ndagenda ariko ibyawe ngo genda singenda. None se niba mimi magukunda. Nago mukunda paka wivanga ibintu nge simukunda. None se ariko. Nge simukunda wivanga ibintu. Mukobwa mukowa ko kuva kero. Simvanga ibintu wimbeshera. Bu. Paka ndigende. Yenda ni umuntu yaba ari umunyamakosa. Ugerageza uburyo bwose umwigisha. Ndano bavuta tugamba twinshi. Ukamuyobora. Uvuga ibintu mubisubiramo. Ibintu mubisubiramo. Kuza rero uvuga ngo wowe rerere gusubira. Umumari iki se? Ndumva je hazi ibintu murimo. Yenye n'abunyoza ubunabuzone arahindutse ntabwo ati yahoza ari inshuti yange kamwegere ari inama yangira nko kurangiriza namugiye umuntu nigatume ahubwo mwegerane none se njye ndikumva none bitangiye kuncanga umwe ari kuvuga ngo ibi sinabikoze ngo nanjye naramwandikiraga ngo ni mubi adashaka ko wabura neza njye kukwandikira ndabyemera ko nako nisigukunda Sinigeza ngukunda. Rero wewe cyo ushaka no kugira ngo burire. Ngo abantu bose mwandikirana murakundana. Ngo abantu bose mwandikirana kuri telefone barakunda. Ivona se. Ngo jya no kwa Ivona. Niho mitira naho ndanyurada. Naho ndajya yo. None se nabahungu bavugana abahungu bo binere kuva nta kibazo. Burabareka. Abo dashaka n'uko dashaka kwanduza. Ndambwire. Ndumva mufite ubuntu bw'ubugambo bwinshi je ntazi n'ubugaribwo. Ubusazi sinzi ubugambo mufite ubwo aribwo. Abakobwa baragwiye. Icyo warumpamagariya kwa ruko mwemeza ko ibyo navuze ari byo yego kuko yari yumvaga yabihakana yego nibyo byarangiye ariko wagiye nagari wowe wampamagaye turi mu kiganiro wampamagaye se twaganira gabyarangiye nibyo wambaza gani birarangira nitwa dukomeza okay muzagisubukura ubutaka kuko sindi buva bintu byo kumpamagara by'akajagari mukanyicira imirimo mwarangiza ngo genda ngo vaha twaje tutaganira neza abantu bahuruye impande n'impande ndakubwiye ngo kwibaza uri mukobwa ye akusuvenera mwari munakumburanye aha ibyo gukomburana bigoma naye gumeje nyine ngenda gukomburana bigoma yego ndabyo byarakenewe ndakunyu se na nkumburana nawe nge se na nkumburana ngo bigende gu mubaze arananya cyasinye icyo naringamije icyo naringamije kwa kugera mozi na mana yimugiriye byarangiye none ubwo byarangiye rero niba nakubwiye ngo nta burenganzira ufite bwo kumbwira ngo genda kuko ni wampamagaye ese kuko uramwandikira kakwibarera genda mwandikira tu
akakwihorera rimwe aransubiza ubundi akaba ari bize ubusubiza urabona byitaka irahakanuka nimba ari uguseka n'uguseka nimba ari kuba ari kuba wasubije ari ukagushyiraho ni werekana mvuga ngo wenda ngo nariye ibyumba ubumbaga nanga nakwandikira ukagushyiraho niba umuntu umwandikira ishuri rimwe kaje gatatu akajya kwihorera akakanuka ubona wagutse ibyo ndi kuvuga uko byumva neza nakubwiye ngo namwandikiraga kugira ngo mbonane nawe mubaze niba ibyo bavuze koko ari byo mukunyihorera kwe nabonye koko ko ari byo ahubwo afite isoni zo kunyiyereka bitewe n'ibyamubayeho yego ahubwo ye namubaje icyo avuga byo gufungwa byabaye giheke igikuru nuko byabaye ibyagihe kintaguriri igikuru nuko byabaye kanaba bara n'abaye ko byabaye ari we byabaye nibere mu bibazo ubwawe niwe byabayeho uyobaye ko byabaye bakabaye ko byabaye ari we byabayeho Ubwo yabihakanye yavuze ngo ukora ko byabaye. Ubwo ibyo mutaganiriye mwabyibagiye muzasubira ubutaha. Noneho rero ndumva ntazi ikintu bimeze. Ubwo ngubwo ari nini ntago yemera ari kuvuga ko giye kubwiye ari byo. Nawe ukavuga ko ibyo yavuze ngatari byo. Ntese ubutara bitiraruca gute? Hagati yanjye nawe agomba kujya mu intebe. Yonyine. Nushaka ushyiramo n'igikapu cyangwa ushyiramo n'ibindi bintu. Nushaka uteramo n'indabyo. Igikuru nuko ntakumbwira ngo giraho cyangwa Nibikunda. Ya ibintu byo kuyobora ahantu hose mwe genda se yamamagaye. Akose gukora uje mwandikira. Nagende. Nese kumwandikira mubaza ngo amakuru ngo ibiki nibyo numva ari ibintu bikase. Oya ariko nabikase birimo. None se nabirangize bigenda. None se. Ntabwo nabivamo. None se birabira ibintu byo kuvuga ngo hari byo wamubwiye. Ngo kwa bivuze niko bizagenda. Ni ibiki koko? Aka ndakwiyamye. Ubu tuvugana ndakwiyamye. Eh, nagushaka. Namukuru wamba. Niba nakubwiye ngo ibyo navuze ni ukuri. Ntakindi ugomba kurenza. Nyine hari ibindi yavuze. Yanavuze nabyo uzi? Yanavuze ni ukuri. Ibyo yavuze bindi ni ibinyoma. Ibyo ni ubyizeye n'umutima we. Ese aravuga izo ndimi abone bango ni za zushu niba ari ngiki? Sinazizi ntizi hano ciyeho nanahari. Wapi? Yose. Aka wapi? Yanyene bakunzi ba RTV ngo muri kwibona ebana uyu munsi none sinzi ukuntu bimeze biragaragara ko ari souvenir ari n'inuzi baragomeza bitana ba mwana ariko namwe mukurikije uko mwagiye mumvuka ikiganiro bagiye bagiranye ko bagiye bavugana mushobora kumva mukuri nange hari byo numvishemo sinzi ukuntu bimeze ariko hari byo mwe mwagenda mwiyumviramo reka rero tubashimire twizera ko muzakomeza kudukurikira kandi mukomeza kuduha ibitekerezo bigiye bitandukanye ibiganiro kagaruka bye ciao.